Welcome back to my YouTube channel, Confiance TV Show. Ndabasuhuje aho muri ndetse naho muherereye hirya no hino mu gihugu, amahoro y'Imana abane nawe. Niba uri mushyashya rero ngo uhaye ikaze mu muryango mugari wa Confiance TV Show, ngusabe gukora subscribe, usharinge n'inshuti zawe kugira ngo tujye tubasha kubana umunsi ku munsi. Ndabakunda cyane rero kandi mbahaye ikaze mwiyumvemo ikaze nibwo mwabasanga hano kuri Confiance TV Show. Mwiyumvemo ikaze. So uyu munsi naje kubaganiriza ku kintu twese muri iyi minsi turi gutekerezaho cyangwa se kiduhangayikishije, turi kwibaza tuti Mana, ese iki kinyagwa cy'icyorezo kiramutse kingezeho cyangwa kikagera mu nshuti zanjye, abavandimwe twakwitwara gute? Murabizi mwese mu minsi yashize mu bihe bya Covid twari tubayeho turi muri guma mu rugo, ubukene, amafaranga n'ibyo ibintu nk'ibyo. Ntimujye kuri Confiance TV Show, turaje mu kanya ndi kubasobanurira byimbitse kuri iyi ndwara y'ubushita bw'inkende. Iki kiganiro maze kugikora bitewe n'ukuntu mbese narebye ku makuru ndeba ukuntu nyine abantu barwaye iyi ndwara y'ubushita, ahantu barwariye, uburyo ki n'ibiki bituma ntitangira umwete. Ndagenda ndasacinga ndavuga reka nze mbabwire kugira ngo murusheho kwirinda, turusheho gusigasira bwa bwiza bwacu, ya mibereho yacu ya buri munsi, kwa kwikunda no kugira ute, kugira ngo tubashe no kwirinda iyi ndwara itazatugeraho cyangwa se itazayivana hirya no hino ugasanga, kuko nabonye ari indwara ikomeye iri gutwara ubuzima bw'abantu benshi. Rero ni byiza yuko iyi ndwara y'ubushita tuyirinda kandi tugashyiramo imbaraga tukayirinda burundu, ntizagire ikihungabanya mu Rwanda rwacu. So ikintu cya mbere rero ugomba kumenya, indwara y'ubushita ikomoka akaba ari nyine iyo virusi iyitera. So indwara y'ubushita ntabwo ari nka bwa bushita tumenyereye, nyine bwa bushita tuzi, dusanzwe tuzi, iyo ifite umwihariko wayo irakarishye, kuko iyo ubibonye ukabipinga itwara ubuzima bw'abantu benshi. So rero bimwe mu bimenyetso biranga iyi ndwara y'ubushita harimo kugira uduheri, ibiheri ku mubiri. Ibyo biheri bikaba bigaragara nk'aho ari nka bwa bushye, uzareba iyo wahiye ahantu nka hano ku ruhu kakantu kaza katumbye, bene nk'urwo ruhu niko ruba rumeze, ukagaragara nk'umuntu wahiye kandi utahiye. So ikindi kimenyetso kigaragaza indwara y'ubushita bw'inkende harimo no kugira kubyimba munsi y'amatwi, ubwo nabyita nko kugira amabinga. Icyo gihe icyo nacyo ni ikimenyetso kibigaragaza. Ikindi harimo kugira umuriro mwinshi cyane, umuriro mwinshi ku buryo iyo bagukubise igipimo uba ufite umuriro mwinshi udasanzwe. Ikindi harimo no kugira umunaniro mwinshi, umunaniro ukabije, umunaniro udasanzwe. Ibyo ni bimwe mu bimenyetso biranga umuntu urwaye iyi ndwara y'ubushita bw'inkende. Ikindi nanone twagakwiye kumenya ni uburyo iyi ndwara ushobora kuyandura. Tumaze kumenya ibimenyetso byayo, noneho uburyo ki kwa nyine uburyo ushobora kwanduriramo iyi ndwara. Ni ukuri mubyumve, wumve ukuntu ushobora kuyandura. Ikintu cya mbere tumaze kumenya twese twasobanukiwe ni uko iyi ndwara yandurira mu matembabuzi. Amatembabuzi, nivuga amatembabuzi murahita mubyumva, muri abantu bakuru, abantu mukurikirana Confiance TV Show, nabonye nta underage ziriho, ariko mubyumve neza
nuko amatembabuzi ari kwinshi ashobora kukugeraho. Ushobora kuba urimo kuganira n'umuntu mukaganira arwaye iyo ndwara y'ubushita, noneho iyo minota uko mugenda muganira amatembabuzi, urugero wenda nk'uduca two twa twataruka tukagutarukiraho, icyo gihe wayandura. Ikindi mu batembabuzi ahandi hantu wakwandurira mu kuramukanya. Murabizi ko mu biganza byacu hari abantu bahora bafite ibyonzwe, ugasanga wenda umuntu aramuramukije ufite ibyonzwe ako kanya tayari ufite umwanduza, kandi wamwanduriza mu matembabuzi mu gusomana. Ushobora gusomana n'umukunzi wawe ayanduye nukuri akakwanduza, cyangwa se muri kuramukanya ahandi hantu ubwo bavuze mu matembabuzi birahita byumvikana, ndetse no mu gukora imibonano mpuzabitsina aho ngaho naho wakwanduza umuntu utarwaye monkey. So ni ukuvuga ngo mushobora gukora imibonano mpuzabitsina mukavuga mwumva aho bitandukanye, kuba wakoresha agakingirizo ntibikuyeho ko utamwanduza. Murabizi mwese mu gukora imibonano mpuzabitsina niyo yaba yikingiye, ariko ntago yabura kutagira amatembabuzi. Ushobora kugira icyunzwe, ushobora kumukoraho, ibyo ngibyo bikaba byakuzaho. Rero ntimukavuge ngo wenda ngo kuba umuntu arwaye iyo ndwara mukaba mwakwikingira ntago wamwanduza. Wamwanduza ijana ku ijana, wamwanduza indwara y'ubushita. Aha akandi kantu ugomba kumenya kuri iyi ndwara y'ubushita nuko irandura niyo mwaba muhagararanye cyangwa se mukaramukana cyangwa mukegerana, urayandura. Mbese ntabwo ugomba kumara iminota irenze itatu uhagararanye n'umuntu uyanduye, kuko rwose urayandura. Ni indwara mbi, niyo mpamvu kuyirinda bisaba gushyiramo imbaraga cyane cyane cyane. So maze kumva rero ahantu wakwandurira iyi ndwara y'ubushita bw'inkende. Noneho icyo wakora umaze kumenya ko wanduye iyi ndwara, ikintu cya mbere wamenya umaze kwandura iyi ndwara y'ubushita ni uguhita utanga amakuru kandi ukihutira kujya ku ivuriro cyangwa se ikigo nderabuzima kikwegereye. Nujya ku kigo nderabuzima kikwegereye ukajya ku ivuriro rikwegereye, bazahita bakwakira. Ikindi kandi utange n'amakuru kugira ngo baze basuzume barebe ba bantu mwari muri kumwe niba utabanduje, cyangwa se niba nta bandi basigayeyo barwaye iyi ndwara. Ukimara kumenya ko warwaye cyangwa se wafashwe wagaragaje bya bimenyetso nababwiye, kugira bwa buhiri wagira ngo ni ubushye, kuzana ya mabinga, kugira umuriro mwinshi no gucika intege, icyo gihe rwose genda wirukanka ujye ku ivuriro rikwegereye kugira ngo nabo babashe kugukurikirana, kubera ko iyi virusi ikimara kumenyekana rwose Leta yacu yahise ishyiraho itsinda rishinzwe kwita kuri bene aba bantu bagize iki kibazo bahuye n'ubu burwayi. Niyo mpamvu rero iyo ubikurikiranye ukibibona uba ufite amahirwe y'uko bakuvura ugataha. So nabonye no kuri radiyo barimo kutwereka bamwe mu bagize icyo kibazo cyo kubonekaho iyo ndwara, bari kubavura, bari kubitaho, kandi rwose numvise umuvugizi wa RBC ubashinzwe ari kuvuga ngo mu minsi mike baraba babarekuye basubire mu ngo zabo, kubera ko bari kugenda babavura. Rero igihe cyose ubibonyeho ibyo bimenyetso, nshuti yanjye, aho kugira ngo ubyihererane ugende utere ibibazo agacurimo igihugu cyose, wanduza abantu benshi, wakwirukanka ukajya kwa muganga, kuko iyi ndwara iyo uyitayeho barayivura kandi ugakira.
noneho ikintu wakora kugira ngo wirinde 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 kuba wakwandura iyi ndwara y'ubushita bw'inkende. Ikintu cya mbere mbere yuko mbabwira ukuntu wabyirinda ni nko ku bantu nshaka kuvuga, murabona ko cyane cyane iyi ndwara yinjirira mu matembabuzi, ni ukuvuga ngo abantu bakora umwuga w'uburaya, abantu bicuruza, ni mwebwe cyane cyane iyi ndwara mushobora kuyigira, mushobora kuryamana kuko bo baba bahuye n'abantu benshi bagiye batandukanye, ugasanga wenda akubitanye n'umuntu yanduye, ahisa yanduza abana, ahisa yanduza abana. Ni byiza ko rwose mugira amakenga mu gihe nyine muri iyi minsi turimo kwikanga cyangwa se turimo guhangana n'iyi virusi ikomoka kuri ubushita bw'inkende. Ni ukuvuga ngo mu gihe uherereye mu gace karimo cya cyorezo, gerageza wirinde rwose, wifate kugira ngo utaza gukururira ibyago abantu wegeranye nabo, abantu uturanye nabo. Wirinde kuramukanya uko ubonye kose, wirinde nyine ibintu byose byatuma ayo matembabuzi yawe ahura n'ay'abandi barwaye, ukaba icyo cyorezo wagifata. So rero ibintu bijyanye n'ukuntu wabyirinda nyine nuko nguko gushiramo imbaraga, ukaba watangira amakuru kugiye kugihe, hari uwo urimo gukeka cyangwa se hari uwo muri kubonamo ibyo bimenyetso, ukaba wakwitarura, ntumwegere, hanyuma ukirinda gufata cyangwa gukorakora ku byo ubonye byose. Urugero nk'abantu bakora kwa muganga, kuko baba bakira abantu benshi bagiye batandukanye, urabyumva ko nabo baba bafite amahirwe menshi yo kuba bakwandura bene izo ndwara. Gusa icyiza cyaho ni uko baba biproteje, bambaye ga, bambaye masike, bambaye ibintu byinshi. Rero kubera ko nawe mu buzima bwawe bwa buri munsi udashoboye kubaho wambaye masike, udashoboye kubaho wambaye ga ndetse unikwije, ni byiza ko wirinda ukitwararika igihe cyose urimo gutekereza ko ushobora guhura n'umuntu ufite cyangwa se agacu ugiyemo. Urugero wenda nka biriya bihugu turi kumva biri kuvugwamo abantu benshi, igihe cyose uzi kujya gutravelingayo cyangwa se ugiye kujyayo, gerageza wirinde kugira ngo utazavayo ukagikwiza mu nshuti zawe. No mu Rwanda harimo abantu bagaragayeho iyo ndwara, ariko icyiza ni uko bafashe bakaba barimo kubitaho, bari kubavura, kandi abenshi bitangiye gushira, mbese barimo koroherwa. So rero natwe bakunzi ba Confiance TV Show, kugira ngo tugire ubuzima bwiza, kugira ngo imibereho yacu ya buri munsi tubeho twishimye, tubeho twikunze, tubeho nta kintu, nta biranteze, nta biracitse dufite, nuko tugomba kumanza twafightinga, tukarwana, tukamenya icyo tukavuga tuti ngo bagufightinga iyi ndwara. Ntabari njyewe wo kwanduza abandi, ntabari njyewe wo kuyirwara, ntabari njyewe. Ni ukuri kuko iyi ndwara iteye ikibazo, iteye ubwoba bwinshi. Ndibuka turi muri guma mu rugo mu gihe cya COVID, barakubwiraga ngo kanaka bashyizeho kagatambaro k'umutuku bashiraga mana yanjye, kumva ubwoba burakwishe. Kandi murabizi ko kiriya cyorezo nacyo cyahitanye abantu benshi. Rero ni iki ngiki, mureke tukirinde kugira ngo tugire amagara meza, tugire ubuzima bwiza, dukomeze gutera imbere. Mugane wawe yandirimbo ngo u Rwanda mureba rugeze umva. Twirinde kugira ngo dukomeze dusigasire, tugire ubuzima bwiza, tugire imibereho myiza cyane, kandi dushimire n'igihugu cyacu cy'u Rwanda ko baba barabafashe iya mbere mu gukurikirana iki cyorezo kirimo gusakuza cyane hano muri Afurika. Ikindi ni uko utakwirara wenda nko ku bana batoya cyane ngo uvuge ngo wenda ngo inkingo zose barazifashe barakingiye. Iyi ni virusi nshya, ntayihuriye na bwa bushita tuzi ngo bagendaga bafata inkingo. Kandi icyo tugomba kumenya ni uko iyo wivuje neza bana bakagutera ziriya nkingo z'ama antivirusi, urakira ukongera ugasubira mu buzima bwawe bwa buri munsi.
nizere ko rero mwabyumvise kandi niba urimo gukurikirana iki kiganiro utarakora subscribe reka musabe gukora subscribe kugira ngo tujye tubasha kubana umunsi ku munsi ikindi nanone na kubwira ni ukuri unyemerere usharinge abantu batatu bari iyo link urimo kureba kugira ngo nabo babashe kwirinda babashe kumenya amakuru kuko abantu benshi turi kumva ngo ubushita bw'inkende ubushita bw'inkende ariko ukaba watekereza uti aha nibutse ikindi ushobora guhu inkende ifite icyo kibazo cy'ubushita yakwanduza cyangwa nago yakwanduza ariko kuko udafite amahirwe menshi yo kuba uri muri parike yo kuba utari hehe uri buhure n'izo nkende ukaba uri mu buzima bwa buri munsi uhura n'abantu benshi ushobora kuba wirirwa muri gare ushobora kuba ukora ahantu nyine hahurirwa n'abantu benshi mu masoko hehe na hehe ukora mu misoro urumva uri buhure n'abashoferi bagiye batandukanye wenda hari abavuye hanze y'igihugu bavuye muri twa turere turi muri East Africa cyangwa se mu bihugu bya yara turi kubona byakomeye byacicikanyije badashoboye guhita bahangana nabyo urumva wenda akaza akaba ni ukwirinda inshuti zacu mwirinde mu bigiri byacu kandi wirinde urinda n'abawe urinda n'igihugu cyawe ndabakunda cyane rero amahoro y'Imana akomeze kubana namwe mugire ibihe byiza kandi Imana ikomeze kubazigamira ibyiza gusa bye bye.